Komera. Wafure. Ya. Nabasubiye. Karibu. Wageze no ryari? Mumaze umwanya imodoka zantindije akabaye nahageze kare. Imodoka nyine zivi wacu urabizi zikora umwanya muremure. Birumvikana. Meze uteze. Naheze ko transport ara muri amara byakemutse. Awegereye tabu ukuntu yabyorohejemo nuko abashoferi baba bagifite mutuntu twa maguye ukuntu. Bya bindi byabo. Mubizi se. Mureke kunyibagiza nibyo narindi gutekereza byose. Ngomba kuganira na bofre. Muraba muganira ntago murebe ikibazo dufite. Yowe na mushiki wawe. Mwari muri mubikize. Kuri ya gahunda ya mahaduyi. Usanze twataye umutwe. Turimo turibaza ndimo musobanura ko ubushize nabigenje kuri bari abaginga bo mu cyaro ari iwacu. Mbesire nagiye ndazikanga sanga ziri kumwe n'agasaza nahasanze karampfukama gasaba imbabazi sinakazi nababwira ni ngiye wagasaza we uwo ni wese wa Emile nabonye kameze ukuntu byose ure ni mastermind uriye niwe mubi gasaza nabonye kameze ukuntu katavuga ariko bona gafite ubugome kabwo se ubugome bitego uwo musore ameze ati nakubwira iki se gusa icyo nari ndikubwira yapfuye nyine yarakize Fabiola nagerageje kubirukana mu mudugudu mbaha iminsi 2 noneho hari umuntu nasanze numva atangiye kumbwira ngo ariko se ngubone gutwirukana gute ngo mu mudugudu ngo dufite ngo ingingo ngo ziturengera mbona nyine umumama umeze ukuntu mbona usobanutse ndavuga toke icyo ngibyo ariko ngiye icyo nzi nuko nabashakiye icyaha kuko ntabwo mbafite mwikayi y'umudugudu ni ngomba kubirukana hano mukagenda mugashaka handi mujya kugwa nk'abantu baje bagahita bikubitamo batagize gute barugita kwiyanzuza no kugira gute kwiyanzuza mu mudugudu nyine nkajya mbabona bagatanga amafaranga y'umutekano bagakora ibikorwa nyine uretse gato none se koko niko byagenze cyangwa nibyo wahimbye urebye uretse kamarade wenyine niwe najyaga mbona mu muganda kiriya gihungu cy'ibyaro bisa n'iby'ikijigiri ntabwo nigeze nkibona n'umunsi n'umwe ko kiriya kiginga iyo ni keseri umva rero naba bikibye sinjya nkibona mu mudugudu narindi kumuha ibintu nari ntekereje ashaka ibyaha agerekaho Emile amugereke ko yafashe ku ngufu byose biratworohera ndi kwibaza none se icyo nacyo ni ikindi kibazo Fabi kandi urumva ntabazwe mu mudugudu urumva naho yabaga nicyo kintu yahunga icyo nacyo ni yindi ngingo ishobora gutuma icyaha kimuhama ndakura Yesu umukobwa wo kumushinja ko yamufashe ku ngufu bakunzi b'inzira y'umusaraba bashuje umurere hose ngomaje kubona ko ibintu bitoroshye ngomaje kubona ko ibintu byakomeye ese none bigiye kuba byanye n'ibite kanga ubita iribagiza amashiri kuba yaba impumyi ndabizi ko ari benshi musigaranya agenda kenshi ndetse benshi musigaye mwose kuntu iribagiza bigiye kuba byamugendekera dore ko benshi musigaye muvuga ati none ibi bintu bibaye n'ibiki none ibintu Fabiola koze n'ibiki none iribagiza biraza kuba byagenda gute bya iribagiza bizarangira gute iribagiza none azongera kuba yareba dore ko benshi musigaranya agenda ndetse musigaye mufite amarira menshi mu maso mwe kuvuga ati none iribagiza bigenze gute ko benshi mwamukundaga ko benshi mwishimiraga iribagiza cyane muri no filme INZIRA Y'UMUSARABA gusa najyabwe ko none ibintu bigiye kuba byahindura isura kandi ibyo Fabiola koze bigiye kuba byamugarukira niba nakoko ufite amatsiko kandi nawe ukomeje kubaza bigiye kuba byakurikiyeho byose ndagira ngo umanze ujye muri comment ubashe kuba watubwira ese nawe usigaranya agenda gakomeye cyane ese niba usigaranya agenda niki cyakubabaje muri no filme INZIRA Y'UMUSARABA niki wabonye kikakubabaza cyane ku buryo usigaye ufite agenda kenshi ndetse usigaye wibaza ukuntu bigiye kugenda ndagira ngo ujye muri comment tubwire ikintu cyakubabaje cyane muri no filme INZIRA Y'UMUSARABA n'uburi ikintu wandika muri comment ugerageze ukubitemo amayemoji umutima kugira ngo twege ko nawe wadukurikiye kandi wakomeje kugenda ukurikirana ino filme INZIRA Y'UMUSARABA kandi kugira ngo dukomeze kugenda tureba ibigiye kuba byakurikiro byose ngiye kuba nakubwira ibigiye kuba byakurikiro byose ndetse nyine no kuba nakubwira agashye kagiye kuba kaba kuri Fabiola ndetse na Rugimwa dore ko navuga yuko ahangaha ibintu bigiye kuba byajyana dore ko navuga yuko ahangaha amatsiko yabesha agiye kuba yashira benshi mufite amatsiko ndetse benshi musigimwe hose kuntu bigiye kuba byagenda ngiye kuba nama amatsiko ngiye mugiye kubana nyitatik Blaze ngo haye ikaze tujye kuba twaganira kuri ino filme INZIRA Y'UMUSARABA ndetse turebe nibigiye kuba byakurikiro byose turebe nibigiye kuba byazamo byose tugende tubiganiraho tunareba ukuntu bigiye kuba byagenda ese iribagiza azabasha kuba yakira ko tubonye kwanga iribagiza amaje kuba yaba impumyi ese bizagenda gute bizarangira gute ko tubonye kwanga ibi byose ari Fabiola bitego ko tubonye kwanga Fabiola ari wateguye kuba yafata iribagiza ubundi akamugira impumyi ese Fabiola bikozagamije iki Fabiola yarashaka iki Fabiola kubera iki yesemo kuba yagira iribagiza impumyi ngira ngo murabizi yuko Rugimwa yenda kuba yajya mu
rukiko kugira ngo murabizi ibyo byose ko yuko Rugemwa ari hafi kugira ngo abashe kuba yajya mu rukiko. Urumva hanga kugira ngo bagere Iribagiza Impumyi no kugira ngo Iribagiza najya mu rukiko atazagira ikintu abasha kuba yavuga, ndetse ndagira nkubwire kwanga Iribagiza bagiye kuba bakongera kumuroga kugira ngo Iribagiza abashe no kuba yaba ikiragi. Ese bizagenda gute noneho kangaho ibintu Fabiola ari gukora atari byo ko ibintu Fabiola ari gukora ari ubugome bukabije cyane, ndetse ari ubugome bw'indega kamere cyane. Ese ibintu Rugemwe ndetse na Fabiola bapanze bizabagwa amahoro? Ese wowe ubaye uri umucamanza mu rukiko, Rugemwa urumva kwe kuba yakatigwa imyaka inga? Urumva nyina Ntambara ndetse na Fabiola bakwiye kuba bakatigwa imyaka inga? Ese haba hari igihano cy'urupfu urumva wabaha igihano cy'urupfu ko muri kubona ko ari ubagome babi cyane kandi muri kubona ko nta keza kabo? Ndagira ngo nawe rero bashe kubajya muri comment utubwire igihano wumva koko gikwiriye Rugemwa ndetse na Fabiola, utubwire igihano kibakwiriye utibagiye na nyina Ntambara, utubwire igihano wumva wabaha. Ese namwe mu buzima busanzwe muzi abantu basanzwe bameze gutya, muzi abantu bafite ubugome nk'ubu ngubu? Ndagira ngo rero mujye muri comment mubashe kuba mwatubwira kugira ngo dukomeze kugenda tugana kandi dukomeze kugenda turebera hamwe ibigiye kuba byakurikiraho byose, dore ko abenshi musiganyaganya ndetse benshi musiganye bazamuvuga ati noneho Iribagiza ko tubonye yuko amajije kuba yaba Impumyi, ko tubonye ko Iribagiza bamfuye ibintu mu maso, biraza kuba byagenda gute? Ese noneho Cyusa ari bwaze kuba yabikoraho iki? Cyusa ari bwaze kuba yabigenza gute ko tubonye ko anga Cyusa afite agenda gakomeye cyane, ndetse Cyusa ari kuvuga ari kurira wumva yuko Cyusa byamubabaje cyane, wumva yuko Cyusa ibintu bitoroshye, wumva kwanga ibintu bigiye kuba byahindura isura. Ese noneho bizagenda bite ko tubonye yuko anga bita Fabiola? Navuga ko Fabiola ameze nk'ishitani, navuga ko Fabiola ari nk'ishitani mbi cyane. Ababibona nkanjye yuko Fabiola ari nk'ishitani, ndagira ngo murayikinge ino video kugira ngo dukomeze kugenda tugana kandi dukomeze kugenda turebera hamwe ibigiye kuba byakurikiraho byose. Mwamenye ko anga bita Fabiola abwiye uno mugabo, amubwiye ati uno muyobozi w'umudugudu wo kwa Kamarada, amubwiye ati uzagende ufate Emile umubeshyere yuko yafashe umukobwa ku ngufu, ubundi uvuge ko yanamumwishije ibiyobyabwenge. Urumva kanga Fabiola ari rupanzi kandi Fabiola ari umugome, Fabiola yuzuye ubugome bwinshi cyane, Fabiola afite urwango rukomeye cyane mu mutima we. Ese bizagenda bigutuye umupango wa Fabiola panzeho kuba yagira gutyo ubundi agafungisha Emile, bizagenda gute? Ese Emile ibi bintu bamupangiye azabasha kuba yabicika cyane? Yuko kanga Fabiola avuze ati nimba nta mukobwa tuzabona kuba twavuga yuko ari yashatse kumufata ku ngufu, tuzagura umukobwa ubundi tumukoreshe. Ese bizagenda bite noneho anga ibintu bizarangira gute kangaha? Muri kubona ko ibintu biri kugenda bihindura isura kandi muri kugenda mubona yuko ino filime yacu iri kugendamo izamo ibintu byinshi, ndetse muri kugenda mutungwa cyane mubona ibintu biri kugenda bizamo. Muri kubona ko ino filime yacu iri kugenda igera hiryoshye kurusha uko byatangiye. Ese bizagenda bite kangaha? Mbizi yuko ari benshi musiganya amatsiko ndetse musige muri kwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Mbere ko dukomeza ndagira manzi mbereke filime iri guca ibintu hirya no hino hano mu Rwanda. Ku bantu mwakunze Inzira y'Umusaraba ndetse n'Indahiro y'Ubuto, ndagira nkubwire ko ni filime nayo bayita Ugwibanga. Ni filime nziza cyane, ni filime ku bantu mwakunze Kamarade ndetse na Emile, ku bantu mubakunda cyane, ndagira ngo nawe ino filime ntibashe kuba yagushika ko ni filime nziza cyane. Bakunze filime nyarwanda, nyuma yuko tubateguriye filime zagiye zikundwa hano mu Rwanda nka Gira Amata, Intare y'Ingore ndetse n'Inzira y'Umusaraba, Amazing Film Production yongeye kugutegurira filime y'akataraboneka yitwa Urwibanga. Ni filime ivuga ku mugabo w'umukire witwa Kamarade ufite urugo rwiza ndetse n'umugore mwiza, gusa ikibazo gihari nabonera umwanya umugore we kubera akazi kenshi. Reka nze mbikoherereza nongere wiki ntacyo, reka nze mbikore. Yes sir. Ese umugore wa Kamarade arakomeza kubyihanganira? Wanjyango gende ivaze hano. Ku rundi ruhande Emile ni murumuna wa Kamarade, amwishyura kaminuza ndetse icyo ashaka cyose arakimuha, gusa umugore wa Kamarade atangiye kumukunda. urabona ibintu ukoze? No, ntabwo ayo makosa nayakora, sinshobora. No, ntabwo ibintu nabikora. Wanyumvishije Emile? Ayiwe, Emile birangiye atsinzwe, yemeye kuryamana n'umugore wa mukuru we. Ese murumuna Grace kamenye karyamana na Emile arabivuga? Uca inyuma mukuru wawe, nk'uwo mukuru wawe aje agasanga mwahuje urugwiro kandi umaze kwigira ishanutse. Wapfuye ariho. Ese Kamarade we namenye yuko murumuna we asigaye aryamana n'umugore we
bizagenda biti ntuzacikwe n'iyi filime ni kuri uyu wa mbere tariki 15 z'Ukwakenda kuri channel yitwa Kamarade Films. Twayipininze muri comment igera yuko re subscribe kugira ngo uzabe uwa mbere mu kuyireba. Urwibanga. Ngira ngo nayo urabibonye yuko ari filime nziza cyane, ndagira nkubwire ko ino filime igiye gutangira gusohoka vuba hanga ku itariki 15 z'Ukwakenda. Nawe ntizagucike ko ni filime nziza cyane, niba nayo kuko warakunze Inzira y'Umusaraba ndetse n'izindi nyinshi zagiye zica ibintu. Ndagira nkubwire ko ni filime nayo ari filime nziza cyane bayita Ugwibanga. Ndagira ngo nawe nyirukire kuri YouTube channel yitwa Kamarade Films ubashe kuba wakora subscribe kugira ngo umunsi yasohotse uzabashe kuba wayireba mu bambere kugira ngo nawe ubashe kugomeza kuryoherwa na filime nyarwanda sugenda ukuramo inyigisho zikomeye cyane. Mwamaje kubona ko angaha ibintu byatangiye kuba byahinduye usanga mubanye kwanga wita Fabiola apanza avuga ati uzashaka uburyo uzapangira Emile, ubundi Emile ajyanwe muri gereza ashinzwe kuba yafata umukobwa ku ngufu ndetse ashinzwe no kuba yaramuhaye ibiyobyabwenge. Ese none bizagenda gute? Iyi mipango ya Fabiola akomeje kuba yapanga izacamo, iyi mipango ya Fabiola akomeje kuba yapangira kugira nabi Kamara Emile ndetse na Kamarade bizagenda gute? None kangaha ibintu bigiye kuba byajyana no kangaha ibintu bigiye kuba byahindura isura, dore ko ari byo beshi mwasiga imwibazo ndetse musigaranya amatsiko meje muvuga ati none bizagenda gute? Ese Emile bizarangira gute? Emile bizarangira atsinde Anita gusa najya gwe ko none angaha Imana igiye kuba yakora igitangaza, Imana igiye kuba yatungurana cyane cyane yuko navuga ko ibi byose Fabiola ari kwikura ndetse na Rugemwa ibi byose bari kwikura, ndagira ngo ko bigiye kuba byarangira mu masogonda make cyane. Ndagira ngo ko iyi mipango ya Fabiola ari gupanga itari bwaze kuba yamukundira ndetse ibi byose ari kugenda pangira Emile bitazigera bimukundira ndetse na Rugemwa nawe agiye kuba yajyanwa muri gereza ubundi agafungwa. Ese bizagenda bite ko tubonye kwanga ubita Fabiola umugome mu weekend? Ndagira ngo mbere yo kudukomeza ubashe kuba wajya muri comment tugira ijambo rimwe ubwira Fabiola, agira ngo beshi mwamurakare ndetse mwe beshi muri kumwanga cyane kubera ibi nakoreye Iribagiza. Nyo mwabonye kwanga ubita Fabiola yaroze Iribagiza, yohereje umwicanya akajya kuba yaroga Iribagiza, none Iribagiza akaba yabaye impumyi. Ndagira ngo nawe wasigaye ngenda gakomeye cyane ndetse wasigaye baza n'ukuntu bigiye kuba byangendekera Iribagiza. Ngira mwabonye kwanga Iribagiza nta kintu na kimwe ari kubona ndetse mwabonye kwanga Iribagiza yabaye impumyi. Ese bizagenda bite none kangaha ibintu bitureke ko wanga noneho bita Iribagiza agahinda ari kose kagahinda kamurenze ko anga ubita Cyusa nawe ari kurira amarira abaye menshi noneho bigiye kuba byagenda bite noneho hangaha ko tubonye kwanga ubita Cyusa yajyanye Iribagiza kwa muganga bizagenda bitese noneho mama Cyusa namara kubibona noneho ari bwaze kuba yabyitwaramo gute ko twabonye ko mama Cyusa yigirira umutima woroshye ndetse agira n'impuye nyinshi cyane noneho araza kuba yabikora iki noneho angaha kurumva ko ari aho Imana hasigaye ko ari ugusengera Iribagiza. Ndagira ngo kuko nimba nayo ukunda Iribagiza koko byukuri ukaba wumva yuko Imana izamutabara ndetse Imana izatuma Iribagiza agaruka mu buzima akongera akareba kamera neza cyane, ndagira ngo ujye muri comment wandikemo amen amen utweke ko na wizeye Imana kandi wizeye yuko ibyo Fabiola byose yakuretse na nyina ntambara ibyo bakora byose byo bapanga byose n'ubundi bitazigera bikunda, ahubwo Imana izigaragaza ndetse gakora ibitangaza Iribagiza kongera agakira ndetse Iribagiza kongera akareba neza. Ese none bizagenda bite ko navuga ko aka gahungu ngo ni fist ariko navuga ko kameze nka ariko kashoye Iribagiza ariko kamujyanye ari ahantu kugira ngo azahanga maze uri amwicanya bashe kuba yagira gutyo ubundi akamupfira birabe ko nago navuga yuko Iribagiza yagibira ibintu byahuriranye naho navuga ko Iribagiza kuba yageze hari bakamufuhira bira bintu ntago ari ibintu byahuriranye ubwo ko ari agahungu ni fist niko kagambane Iribagiza agiye ngo mfishe kwanga bita Fabiola bwiwa mwicenya ati ntago nshaka kuzanamo uriya muhungu n'uwanjye sinshaka kuba namuzana mu kirango mfishe ko umuhungu yavugaga ari uyu nguyu Fisto. Rero navuga ko Fisto ari we ukoze amahano, navuga ko Fisto ari we wagambane Iribagiza. Ese none biraza kuba byagenda gute Cyusa naramukamenye yuko Fabiola ari we kuzi byose, naramukamenye yuko Fabiola ari we wagambane Iribagiza ndetse Fabiola ni we wohereje abicanye kugira ngo babashe kuba baza guhumisha Iribagiza. Urabizi yuko anga ubita Cyusa afitanye beef ikomeye cyane na Fabiola, bigira ngo urabizi yuko anga ubita Fabiola yari afite inziki ikomeye cyane ndetse Fabiola ashatse no kuba yafata umwana wa Isimbi kugira ngo amwice. Ngira ngo ubonye kwanga ubita Fabiola yashatse abicanye, yashatse umwicanye kugira ngo azajye kwica umwana wa Isimbi. Ngira ngo bero byose ngira ngo ubonye ko Fabiola yabipangaga ashaka kugira ngo yihorere kuri Cyusa. Ngira ngo ubonye ko bira byose Fabiola impamvu yabikoraga byari kugira ngo yihorere kuri Cyusa. Rero umva yuko nimba hanga Fabiola yarabonye yuko Isimbi yagiye, nimba yarabonye yuko Isimbi yajyanye umwana kandi umwana Fabiola ashaka kuba yakwihora atakimubona. Urumva ko rero hanga impamvu Fabiola akoze ibi byose harimo no kugira ngo
yihorere kuri Cyusa ari kugira ngo ababaze Cyusa. Ese noneho Cyusa naramuka bimenye akamenya yuko uyu Fabiola ari we bipanze byose, akamenya yuko Fabiola ari we wagambane Iribagiza bakamugira impumyi, noneho biraza kuba byagenda gute ko muzi yuko Cyusa nta bintu by'imikino, ko muzi umujinya wa Cyusa, ko muzi yuko Cyusa aramutse amenye umuntu wagiriye nabi Iribagiza, urumva ko ahangaha noneho ibintu bitagenda neza, urumva ko noneho ahangaha ubita Fabiola nta bintu by'imikino, urumva ko Fabiola bahita bamunigana ifuro. Ese noneho bizagenda gute umunsi Cyusa yamenye ibi byose, umunsi Cyusa yamenye yuko ari Fabiola bikoze, noneho ahangaha ko ibintu bigiye kuba byajya noneho kangaha ari ibintu bigiye kuba byaryohera. Ngira ngo nabizi yuko umunsi Fabiola apanga kugira gutya ngo afata umwana wa Isimbi narangiza agiye kumwica, afata umwana ashaka bicanye ngo bagiye kumwica. Ngira ngo urabizi yuko ari wo bita Iribagiza, ari we wagiye gutabara Iribagiza, ari we watabaye umwana wa Cyusa, ari we wa Isimbi. Urumva ko ruranga ubita Fabiola nawe yari afite umujinya ndetse n'inzika ikomeye cyane yo kugira ngo azaze kwihora ndetse ababaze na Iribagiza. Ese noneho biraza kuba byagenda bite kangaha ibintu bigiye kuba byajya noneho kangaha ahantu filime yacu igiye kuba yagera noneho ko hariho abenshi mwari mwiteze kandi zeriho benshi mwari mwiteguye cyane, dore ko hariho benshi navuga ko igihe mumaze muyireba mugiye gutangira kuryoherwa kurusha uko mwari mumaze igihe kirekire muyeba, dore ko navuga ko ahangaha aho igeze ariho haryoshye kurusha ahabanje, noneho ko ibintu bigiye kuba byaba ubuki, bigiye kuba byaba neza cyane ndetse ibintu bigiye kuba byagenda neza nk'uko benshi mubyifuza. Mugiye kubona Rugemwa ajyanwa muri gereza ndetse mugiye kubona na Fabiola nawe ajyanwa muri gereza, ubundi aganirwa ibyaha byose yakoze. Ese nawe urabyishimiye yuko Fabiola ndetse na Rugemwa bajyanwa muri gereza ndetse na Nyantambara bakajya guhanirwa ibyaha byose bakoze? Ngira ngo nawe niba koko ubyishimira, agira ngo bitwere kujya muri comment tubwire koko nimba ariko ko wishimiye yuko Fabiola ndetse na Nyantambara babasha kuba bajyanwa muri gereza ubundi bagahanirwa ibyaha byose bakoze. Dore ko navuga ko ngo bita Fabiola azajya muri gereza ari ikimuga kubera ibintu bagiye kuba mukora, kubera ibintu bo bita Cyusa agiye kuba yakorera Fabiola, dore ko navuga ko Fabiola azajya muri gereza ari ikimuga. Ese bizagenda bituku kwihorera uwo bita Cyusa agiye kuba yashora kuri Fabiola kuzamuhira? Ese noneho ahangaha kutamajije kubona ko bita kamarade nawe ndetse na Emile bakomeje kugenda bapanga uburyo bazaza gucikishamo Anita, bizabahira bizabagwa amahoro, byinshi ufite amasoko kandi byinshi ukomeje kugenda wibaza byose. Nijya ngo agace kagiye kuza noneho kagiye kuza ari rurangira ndetse kagiye kuza ari uburyohe gusa. Nyamwe abonye kwanga ubita Isimbi nawe ibintu bitoroshye, Isimbi ubuzima butameze neza, Isimbi ubuzima ari kubamo atigeze bubaho na rimwe. Ese noneho ubuzima Isimbi ari kuba yabasha kubamo, azabasha kuba yabuhasoringa, azabasha kuba yaba muri uno buzima ubundi abishobore, dore ko twabonye ko Isimbi ari umwana wavukiye mu rugo rumeze neza, yavukiye mu rugo ari umutesi ndetse ari umwana w'ikintege iwabo. Ngira ngo bonye kwanga ubita Isimbi yatangiye kuba yajya mu murima akajya guhinga. Ese ubu buzima Isimbi azabushobora? Isimbi azabasha kuba yagomeza guhinga bishobore, cyangwa Isimbi azisubiraho ubundi asubire kwa Rugemwa? Byinshi ufite amatsiko urumva kwanga hariho bigiye kuba byagira, kandi byinshi ufite amatsiko byose ugiye kuba wabisobanukirwa kandi ugiye kubabona ko noneho ahangaha filime yacu igiye kuba yagera ari ahantu haryoshye cyane ndetse ari ahantu ari ahantu benshi muraza kuba mwakwishimira cyane. Ese noneho bizagenda bite kangahe ibintu bigiye kuba byaryoha? Kangahe navuga ko bita Anita nawe agiye kuba yajya kwibana na Emile bakajya kwibanira ahantu kure cyane, dore ko noneho navuga ko ahangaho bita Are nta bintu by'imikino, navuga ko bita Are agiye kuba yaha Rugemwa isomo. Ese noneho Rugemwa bizagira gute ko na Rugemwa nawe agiye kuba yajya mu bitaro azira isasu rya Are, cyane ko Are nta bintu by'imikino kandi Are nta muntu umuzanaho ibintu by'imikino. Ngira ngo bonye ko ahangaho bita Are yabwiye Nyirantambara ndetse na Fabiola ndetse na Rugemwa akababwira ati Anita na mukatabaye uwanjye nzabiyica, ni njye uzabirasira kandi nzahera kuri Fabiola. Urumva ko noneho ahangaha Anita namara gucika, urumva kanga ubita Fabiola ndetse na Rugemwa akabo karaba kababayeho, kandi byo biraza kuba bigiye biraza kuba bigiye ahantu habi cyane, dore ko ahangaha navuga ko bita Are nta bintu by'imikino kandi Are nta bintu by'imiyaga azabashyiramo, cyane yuko ahangaha Are yabaye nk'umuntu w'umusazi. Nyina murabibona ko ahangaha Are wagira ngo afite ikintu cyamutumye Anita, ngira kubona ko ahangaha Are ameze nk'umusazi yigwa higa Anita, ndetse ibintu byose akora ubona ko ari ibintu by'ubusazi ari byo kugira ngo akange kandi ari kugira ngo atsindire Anita. Ese nabona yuko Anita atakiri uwe bizagenda gute? Arazabikora gute? twikomeje ngamaje kubona ko ahangaho bita mama Iribagiza nawe yavuze ati Rugemwa agomba kuba yakwishyura ibyo yakoze byose, Rugemwa agomba kuba yajyana muri gereza ubundi agahanirwa ibyaha byose yakoze. Ese none bizagenda gute ko twabonye ko ahangaha mama Iribagiza yasabye umusaza wa Iribagiza ntigira ngo uzagire gutya Rugemwa ajye muri gereza ubundi ahanirwe ibyaha byose yakoze. Ese none umusaza wa Iribagiza namara kumenya yuko Iribagiza yabaye impumyi, namara kumenya yuko Iribagiza byagenze gute ndetse byose ari Fabiola wari biteze, si byose ari Fabiola wagize gutya akagambanira Iribagiza, none umusaza wa Iribagiza
yari bwaze kuba yabigenze gute noneho kanga navuga yuko uwo bita Fabiola akoze ikosa gikomeye cyane ndetse uwo bita Fabiola kuba agize gutya akagambana iribagiza ndetse akamwohereza abicanyi bakajya kumugira impumyi navuga ko ibintu Fabiola akoze noneho ari amahano akomeye cyane navuga ko umusaza iribagiza nta muyaga ari bwaze kuba yamushyiramo dore ko navuga ko ngo bita mama iribagiza agiye kuba yakwakira inkuru mba agiye kuba yakwakira ko iribagiza umwana we yamaje kuba yaba impumyi dore ko nganga navuga ko mama iribagiza kubera kuntu azi Rugemwa ndetse nuko nazi ubugome bwa Rugemwa anga mama iribagiza nta kindi kintu yitekeka leta avuga ati ni Rugemwa ubikoze byose ni Rugemwa ubikoze angira ngo mwabonye ibintu anga wo bita Rugemwa yakoreye mama iribagiza navuga ko angaha wita mama iribagiza namara kumenya ukuri kose mama iribagiza namara kumenya yuko iribagiza yamaje kuba yaba impumyi uri bwaze kubona amarira menshi ya mama iribagiza ari bwaze kuba yaravuga ati byose ni Rugemwa ubikoze uri tubona ko nano anga wo bita Rugemwa akoze ikosa ndetse akangwe intare yari sinze nyuma muri ko anga bita mama ngira mwabonye ko angaha musaza wa iribagiza yaramaze igihe kirekire ataza ko Rugemwa ndetse atiruka no mu bintu byo kwa Rugemwa atiruka mu bintu byo kujya kurega Rugemwa ndetse n'ibindi yaramaze igihe kirekire ubona ko atari ibintu byitayeho cyane gusa navuga ko anga none ubita mama navuga ko none anga mama iribagiza agiye gutasaba musaza bati ndagira ngo ukurikirane umuntu wese ufite uruhare mu kugira ngo iribagiza abamuroge abimpumyi uretse tubona ko none anga hari ibintu bigiye kuryohera none tubona ko angaha ubita Fabiola yakoze ikosa rikomeye cyane ndetse Fabiola yakoze amahano ese none bizagenda gute none kangaha ibintu bigiye kuryohera none kangaha ino filime yacu igiye kuba yagera iryoshye cyane biziko namwe mufite amatsiko menshi kandi namwe mukomeje kwibaza ukuntu bigiye kuba byagendetse ari benshi mufite amatsiko ndetse mukomeje kugenda mubyibazaho cyane gusa nagiye bwiye ko none agace kagiye kuza none kagiye kuza ari umuriro mbere yuko dukomeza nagira ngo umanze nkumvisha aka karimbo ngo bita ndagira maze ngufisha aka karirimbo ubita Emile yaririmbiye Anita amubwira ati ndagukunda cyane kandi ndagukumbuye ndaza nyuma y'aka karirimbo tuganira ku bindi bintu bigiye kuba byagaragara muri ino filime ubundi mbabwira n'ikintu kigiye kuba cyaba kuri Rugemwa ubundi Rugemwa agatangira guhunga none nagira ngo umanze wumva aka karirimbo ubita Emile yaririmbiye Anita kugira ngo nshaka numbone umbabarire mugenzi ntabwo biza barokokwa nawe urabona iyi si irabona tuyirukankamo dushaka ngira ngo nawe wakumvije ko ari akaririmbo keza cyane ngira ngo wamaje kuba wabyumva ese nawe wumvishe aka karirimbo gakwiye kuba katugwa Anita abiteye n'ibintu Anita ari gucamo ndetse n'ibibazo Anita arimo urumva ko ari akaririmbo keza cyane ese none bizagende gute Emile ndetse na Anita bazongera kuba bahura cyane ko navuga kanga Rugemwe yamaje kuba yakwaka Anita telefone bavuganiraga ngira ngo bonye ko iyi telefone Anita yahamagaragaho kamarada yahamagaragaho Emile amubwira ati imeze gutya amubwira ati ibintu ni neza ugisubona kwanga bita Rugemwe ndetse na Fabiola babashije kuba bayaka Anita isi noneho kamarade Emile ari bwaze kuba yabigenza gute nahamagara Anita kumva ntabwo biri gukunda noneho kanga ibintu bigiye kuba byariye ese none ntago Rugemwa yafata ino telefone ubundi agakoresha Anita bagahamagara Emile bakamushyira mu gatego kugira ngo babashe kuba bamufatira hanga kwa Rugemwa ubundi bagakora ibintu byo ngira ngo mvishe kwa ngo bita Fabiola yamaje kuba yagambana Emile abwira uriya muyobozi ati Emile ndagira ngo mumupangire ikintu mumukora ngira ngo Emile baje kuba mwamubekeye yuko yagize gutya agafata umukobwa ku ngufu ese ibi bintu bagiye kuba babeshyira Emile azabasha kuba yabicika azabasha kuba yabicamo ese bizagenda gute none kangaha ariho uruzingiro none kangaha hari ibintu bigiye kuba byaryohera kandi ari byo bishimwe mufitiye amatsiko kandi ari byo bishi musige nibazo cyane muvuga ati no ibintu bigiye kuba byaba kuri Emile ari bwaze kuba yabigenze gute Emile ari bwaze kuba yabikora hiki ese none bizagenda gute ibi bintu Emile azabicikira none kahara Imana urumva ko mukwiye kuba mwasengera Emile kugira ngo azabashe kuba yabana na Anita nimba kuko wizeye yuko Imana izakomeza gushyigikira Emile na Anita bakazibana ndetse Rugemwe ibyo yakora byose ndetse na ari byose bikazaba imfabusa ndagira ngo nawe tureke ko nawe ubyize kandi nawe kuko wizeye yuko Imana iri mu ruhande rwa Anita ndetse na Emile ndagira ngo ujye muri comment ubundi wandikemo amena kugira ngo tureke ko nawe ubyize kandi wizeye yuko uyu Emile ndetse na Anita ibyo bizagenda ndetse bizarangira neza ndetse na Rugemwe nawe ibyo bizarangira ari muri gereza ambabwira ati rero ni nahanganshurije ngemwe abanye kuri mikoro ushakira wanyita Tik Blaze ndabakunda cyane boza ku mutima ciao ciao.